Ugiye he? Kandi se tuva mu rugo ngura ngo tujye kwa Zidane, mu ngo urabyibagiye mwa? Ngo kwa Zidane? Ntumbwiye ko ugiye guteta cya gikobwa cyawe. Kongera kucyita icyo gikobwa mane tugapfa ubusa. Kimeze kuri tugende nta kibazo ugiye gupfa. Ako sha ibikobwa biragwira. Ariko mushiki wanjye umaze iminsi ataye ijoro aba ahugiye mu biki? Ariko nzatinda bimenye. Udusore tw'iki gihe natwo turabangutse, ntabwo tuba turyamye. Bimeze bite se basa? Ni sawa man. Ni sawa. Wabaha agatebe mukicara se basa? Akabaye ukazana man. Sawa, reka nkazana. Wagira ngo uyu mukobwa wa ntawe uhari. Yaba hari yaba adahari ibyo ntabwo bindeba, ntabwo natana atamubonye. Igisaza cye ko mbona ari ikigome. Ibyo se bivuze iki man? Aha. Ibyo ukuntu kireba? Ibyo ntacyo bivuze mwana. Nase basa muragenzwa n'iki se? Uyu nguyu yaraje kureba sister wawe. Uwe. Oya. Isani. Nonse ugiye kwerekana ko nta mushiki wawe ugira mwa? Ndamugira, ahubwo uramushakira iki? Nendaga ngo tuganire man. Ibyo mwaganira se utambwira ni ibiki? Iby'urubyiruko urabiyobewe mwa? By'urubyiruko? Hey. Njye ndurukize. Ariko nyine nari nje kumureba nyine ngo tuganire bisanzwe, ntabwo bikaze. Oya ariko yo ntabwo ari ngombwa mwana. Bibaye atari ngombwa nawe ntabwo byaba ari ngombwa, ariko gusa oya ariko nawe naba banza ubwira uramushakira iki? Ase mwana wakoze nk'uyikorera man. Ariko kanze ndebe ko mubona. Shagira vuba man, byaba ari byiza kurushaho. Sawa ndaje. Gira vuba, gira vuba se. Sawa. Agiye kumuzana man. Aramukuzaniye pe, nabonaga ari ikigoma wowe. Agiye buriya bivugaga nkamunura kuri murambeshyi no kugira ngo ngende uzaze kumutereta man. Kaze turebe ko amuzana. Aratinze natebuke turebe. Mwana nabonye ari bwanze. Rega utebuka ari ngaba. Dore ngaba pe, si mushiki wanjye.